kubaza ngo muri kujya he ndi kukubaza uwo ntago ari we nagutumye bose uramuzanira uwo muntu mu ruhe rwego oya bagutumye ngo bagutumye nde bagutumye nde oya mbwira uwo bagutumye ntabwo ari njyewe ntabwo ari we ariko oya ucimbere tugende ariko gende mwambabarire uzanye niwe nagutumye ntabwo ari we ariko ndabizi ni ako kutavuga nta ntari imishinyika ihari ndabibona warakaye ariko njye se narakaye aho gutarabona boss mu maso reka nkusobanurire vuga ibyo uvuga uriya nyine ni inshuti ye nagira ngo umubazanira azamubagezeho urabona uburakari boss we numubona mu maso nako nta nugwana habona wowe subiza amakuru bagutumye urayazanye cyane ntago ari yuzanye ndara hepfo none uramuntu umuraziranye oya nuko arazamuza agiye kunshaka cyo kurya nzarinyishe ntago mwari musanzwe muziranye oya naho twatuziranye oya kubera iki ko aragiye kunshaka cyo kurya iwe mu rugo wowe uri kugenda n'umuntu mutari muziranye kujyanye kugushakira ibyo kurya mu rugo oya nuko twari duhuye mwari muhuye yego umubwira ko ugiye gushaka ibyo kurya yego inzira yanyishe inzira yakwishe yego ugenda n'umuntu utazi yego aho ugiye se urahazi oya nuko nyina ndimboga nkana umwe kwishyamba inzira yanyishe ibigiye kukubaho rero urabyakiriza amako yombi ubwo nyine nakundi biragenda ndabyakira ko nyine nakundi biragenda ntabwo bufite ubwoba ndabufite ufite ubwoba bw'iki ufite ubwoba bw'iki mfite ubwoba turaryana se kwa korwa rwa mbere namuye nawe urabona ndyana se ntabwo mbizi shoko kuba uryana ntabwo nabimenye ntabwo ndyana ariko ndi kubigusobanurira ndi kukubwira kuri ari bukugeze kuri mudugudu waretse nkabigusobanurira ukabyumva neza kuri abajyanye bagenda barajyanye ibyo ntago aribyo twagusabye mudugudu ntabwo twagusabye uriyuzanye ni bwoko ki aramutugezaho gutaye amakuru urayazi neza ndi kukubaza boss atariyezera kuko karakubaho ndakubaza ngo aramutugezaho guti umusobanurire boss wawe uze kumusobanurira ubimubwire uriya niwe nabashije kubona mudugudu naramubuze mumbabarire munsubize umugabo wanjye ndabizi neza kuri yazabageza kuri mudugudu amakuru yose ndayafite ko ari we bahoranaga niwe bajyanye umva nkubwire boss aragukuramo ingoto ibyo ngibyo nge sinabasha no kubivuga ahubwo reka mukugezeho abari we mwivuganira ibyo ntago bindeba kandi mudugudu atabonetse umenye neza ko umugabo wawe ntawe wabona paka banza aboneke akazi rero karacyakomeza ahubwo urugamba rwajya rwashyo ibyo byiteho ahubwo twagenda ariko nyine nagira ngo ngire ibyo nkwibarize nta kibazo uriteguye kunsubiza ndagusubiza narebe mudugudu uramuzi mudugudu mudugudu ntawe nzi ntabwo umuzi ntawe nzi ntabwo uzi mudugudu ntawe nzi ntabwo uzi mudugudu ntawe nzi ariko kubera icyo utamuzi
ntabwo muzi. kubera icyo utazi umudugudu. Mbabariye wabyumva ariko na boss wawe ukabimwumvisha. Wajyana uriya yazamubagezaho. Se gutari kunyizera, wanyizeye. Babarira n'ukuri umugabo wanjye ndamukeneye. ariko uramukeneye n'indakubwiye ko icyaha ni gatozi ku muntu. Warubizi nta wishyurira uwundi. Ubwo rero ntabwo uyu nguyu yasimbura umugabo wawe. Uyu nguyu rero yasimbura mudugudu. No, ntabwo bishoboka. Dushaka mudugudu. Azamubagezaho. Bikorere. Tegereza. Azamubagezaho. Okay, tegereza rero tubanze tumubone. Nako kwanza ibyo ntabwo ari byo ugomba kubivuga. Urabivugana na boss. Wagiye ukamwumvisha. Umva nanjye ndakoreshwa. Urakoreshwa ariko mujya mubiganiraho. Tubiganira ariko ntabwo boss umuca mu ijambo nkuko uri kunca mu ijambo. Aya magambo uri no kumbwira nta nubwo boss wanayamubwira. Ibyo bintu wari ubizi neza. Genda umunyumvishiriza ariko. Ndavuze ko nagusobanuriye. Bakubwira ko mudugudu ntaho ntashakiye, ntaho ntamushakiye naramubuze. Ahubwo we n'agasuzuguro kenshi ufite n'amagambo ufite. Ntabwo ari agasuzuguro nuko ndi kukumvisha ibyo ndi kukubwira. Kugira ngo ubyumve. Nshaka kumenya. Ubundi umuntu wazanye basangira na mudugudu ni murumuna we ni mukuru we ninde? Ni inshuti ya mudugudu. Inshuti mu buhe buryo? Bw'akazi, bw'ubuvandimwe bw'iki? Mu buvandimwe. Ibyo ngibyo rero ntabwo nge mbizi. Reka tujye kumutata tubimenye uko bimeze. Ariko yo ntabwo yemere kuva ahangaha. Hari imbaraga zigukurikirana na n'ubu ziracyagukurikira. Nunibeshye ugakinisha no kudutoroka. Ibyo ntabwo bizaguhera. Ibyo ngibyo bimenye byiteho. Ntabwo muzi ariko kumvura ko matibazo byinshi. Hari igihe utari bunsubiza ariko abandi uraza kubasubiza. Nyine ibyo mbaza niyo ndagusubiza. Basi ndagusubiza natazi. Gute utazi umudugudu kandi muri inshuti? Turi inshuti? Nese abantu bamenya nawe bataziranye. Abantu bamenyana bataziranye? Kandi siko muziranye? Nese ko duhuye wenda kuzi. Ntabwo nzi ariko ngenzi kuzi umudugudu. Nawe nzi rero. Uramuzi. Nyine ndaguhakaniye ko nawe nzi. Hari ikintu mwana avuganye se? Turi kuvugana. Ndazakaza. Turi kuvugana ariko nta kintu ari gushaka kuvuga. Gutari gushaka kuvuga. Uyu mugabo ndabona ntazi ibintu by'ibikoma afite mu mutwe. Ndagira ngo atumenyeshe. Imbaraga ufite nta gushaka kumbwira kuntu yaba yagutegetse. Gute atari kuvuga? Hano waje urahazi cyane ntahoze. Naho nzi. Hano waje urahazi cyane ntahoze. Naho nzi. Dushaka mudugudu. Uramutugezaho? Nawe nzi nawe mbagezaho. Turashaka mudugudu uramutugezaho umutugeza. Nawe nzi uko yo muzi namubagezaho. Nge nawe nzi. Wowe ntahoze. Nawe nzi. Uri umuturage wa hano hafi se cyane uwaturutse ahandi kure nawe? Nge naturutse kure. Waturutse kure hagana? Kuri utaze mudugudu. Waturutse kure cyane. Uraza winjira muri iri shyamba. Iri shyamba ntabwo rigera rikinishwa. Nimba utanahaze nonge mpakubwira. Ntabwo dushobora kukureka gutyo gusa. Ndaje nsobanure buryo ki ntahoze. Ntabwo mubika mu bwoba. Ariko nkeneye gukoresha imbaraga mfite ntakubabaza cyane. Nta cyo ushaka kumbabaje se. Gerageza uko ushoboye utekereze neza umbwire mudugudu. Oya. Kuramuvuga nabira. Mvuga nawe gutereka. Uramuvuga umeze nabi. Ndabwiye byo atazi. Uyu uramuvuga uri ku nabi. Nta kibazo mu byo mushaka ariko nawe nzi. Ntabwo ushaka kumira mudugudu ahantu. Nakubwira nushaka kunyica nawe. Urabwira ahantu. Nakubwira nushaka kunyica. Vuga shaka. Nubwo kubishaka. Vuga ahantu mudugudu ari. Nabyo nakubwira nawe nzi. Nawe nzi ariko. Nawe nzi jewe. Urabwira ahantu mudugudu ari. Nawe nzi. Nawe mvuga ko nawe nzi. Nawe mvuga. Mbwira. Muramba zinataje mwana. Nabuze kuri kumenyera. Uko ushaka uranze? Reba mu maso neza. Ndakureba.
uri kundeba ndi kureba urabona nsa nte ukuza ni ukuza kose ubabarire ndakubabara ubwira wa mudugudu ari mbabari banza umbwira ahantu umudugudu ari ndakureba babarira urahavuga oya vuga gakizwe nahonze yuko ndakuriga nakaze ko ushaka kunyica mbwira ahantu umudugudu ari nahonze umudugudu wamushize nta nuhonze kubera icyo utamuzi muri inshuti mbwira ahantu umudugudu ari reka nze ndakubwira neza ahantu ari kambwira sha ushaka mudugudu